Fata mikrofoni turakwakira. Witinya, nshuti we witinya. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Birashoboka ko bari batayizi ariko mwumvirize mesaje. Witinya, nshuti we witinya. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Witinya, nshuti we witinya. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Yasubiramo. Witinya, nshuti we witinya. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima we. Yasubiramo. Witinya, nshuti we witinya. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Witinya, witinya, nshuti we witinya. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Witinya, Witinya, nshuti we witinya. dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Witinya, Witinya, nshuti we witinya. imesaje yawe. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye Inkoramutima. Witinya, Witinya, nshuti we witinya. ay, dore ndi kumwe Nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. kuko wambereye Inkoramutima. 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 Yawa witinya, Witinya, nshuti we witinya. dore ndi kumwe nawe. Kuko wambereye inkoramutima. Yawa witinya, dore ndi kumwe nawe. Mwakumvise? Ariko ni huri cyangwa se huri? Waje cyangwa wasivye? Kubera yuko wabaye inkoramutima y'Imana, niyo mpamvu iri kumwe nawe ibihe byose. Hey! Hallelujah! Subiramo. Iyi ni message yawe. Witinya, nshuti we witinya we. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima we. Witinya, nshuti we witinya we. Dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzokwibagirwa. Kuko wambereye inkoramutima. Yawe witinya, dore ndi kumwe nawe. Kuko
ubabaye amarira amarira y'abahindutse ibihe wewe warumaze imana iramwibutse Witinya Witinya nshuti we Witinya dore ndi kumwe nawe ibihe byose sinzabibura kuko wambereye inkoramutima yawe Witinya dore ndi kumwe nawe yawe Witinya Ubabaye imana irakwibutse irakwibutse amarira y'abahindutse ubabaye imisi ubabaye imana irakwibutse irakwibutse amarira y'abahindutse ibitwe ubabaye imisi ubabaye imana aranyitegereza urukundo ruramusanga ati genda ubeho aranyitegereza imbabazi ziramusanga ati genda ubeho aranyitegereza urukundo ruramusanga ati genda ubeho Muhezagirwe aranyitegereza urukundo ruramusanga ati genda ubeho aranyitegereza imbabazi ziramusanga ati genda ubeho urabaho Yesu abivuze baho
bununi kandi bunu bikiruka yani bununi kandi bunu
wibaza ngo ntabari babipinze se wibaza ngo ntabari barabipinze ko budaca none n'uyu munsi se nibongera guca Yuri mubi pasaba uniba Nano mono yabai Sako wani fako Are kimani mutabaye na obai Twala Nakozi wani Are kimani mutabaye na obai Twala gosa Muravyizera kabisa erega umunsi urajya ako maba yuti urajya dushe umukunga diakoni yataraza mubwire ngo inzu zoyishura ligize zoyishura ako mana mwijuru nawe baza mwijuru amastoki yuzuye arahari ibibazo byose twibaza mu mitima yacu Imana ifite ibisubizo
ndakubwira ngo reka gucika intege, reka no kwiheba, reka no kurambirwa n'iminsi yo kwabazwa. Iyo bavuze ngo ntibigishoboka, n'Imana iza igaseruka igakora. Nukuri mufashe. Reka gucika